Kuwa mbere ukwezi kwa karindwi cumi na zirindwi bibiri makumyabiri na gatatu. Uyu ni umunsi w'ijana na mirongo urwenda n'umunani w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi itandatu ngo igiterane cyacu Afurika haguruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa: icya mbere kugisengera, icya kabiri kugitera inkunga, icy'Imana gushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu kukibamo cyangwa gutumira abantu bazakizemo. Urakoze. Isezerano ry'umunsi uhereye none imiraba ugize igihe ucamo irahagaze. Itangiriro ibice umunani ku murongo wa kane. Mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa cumi n'irindwi yankuge ihagarara ku misozi ya Ararati. Ku itariki cumi na zirindwi z'ukwezi kwa karindwi inkuge yahagaze ku misozi ya Ararati, bagize iminsi mu mazi, ubwato butereganwa, Nowa n'umuryango we. Finally ubwato bwahagaze hejuru y'imisozi. Nawe Imana igiye kukuzamura, iyo miraba rugize iminsi ucamo, iyo nkuge warimo igiye guhagarara ku misozi y'Uhoraho, ku misozi y'Imana, ku musozi Siyoni, aho ugiye kutazongera guhungabana kandi. Iyo miraba irahagaze, ugiye kwicara ugubwe neza, utuze muri iyo nzu yawe, muri iryo hema ryawe, muri ako kazi kawe. Iyo miraba yari ku kazi igiye guhagarara ku misozi y'Uwiteka. Ubwo buzima wari urimo muri uwo muryango, ibyo bibazo, urugo rwawe rugiye guhagarara ku musozi ya Ararati, hanyuma amahoro yongera agaruke, ubuzima bwongere buze. Ndagushima Mana ko habaye iherezo, umunsi umwe inkuge ihagarara ku misozi ya Ararati. Ni nako mwene Data nawe agiye guhagarara kuri iyo misozi inkuge yari arimo, mu izina rya Yesu, amen. Ku wa gatatu kwezi kwa karindwi tariki ya gatanu bibiri makumyabiri na gatatu. Uyu ni umunsi w'ijana na mirongo inani n'itandatu w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi cumi n'umunani ngo igiterane cyacu Afurika haguruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa: icya mbere kugisengera, icya kabiri kugitera inkunga, icy'Imana gushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu kukibamo cyangwa ugatumira abantu bazakizemo. Urakoze. Isezerano ry'umunsi: ngiye kugusigira umugisha kugira ngo nawe ubone uko uzajya utanga amaturo. Igitabo cya Yoweli ibice bibiri ku murongo wa cumi na kane. Ninde uzi ko itazahindukira ikigarura ngo ibasigire umugisha, mubone uko muturira Uwiteka Imana yanyu amaturo y'ifu n'ay'ibinyobwa? Umva, Imana irabizi ko wifuza kuyikorera. Imana irabizi ko wifuza gufasha abakene. Imana irabizi ko wifuza gufasha imfubyi. Imana irabizi ko ushaka kubaka ikigo kizafasha abantu. Imana izi ikiri ku mutima wawe. Ibyo byose Imana irabiteguye imbere yawe. Rero ngo iki igiye gukora? Igiye kugusigira umugisha kugira ngo nawe ubone uko uzajya utanga ayo maturo, ubone uko ufasha itorero ryawe, ubone uko wubaka itorero ryawe, ubone uko ufasha umushumba, ubone uko ufasha n'abandi bose bagowe n'abandi bababaye. Imana igiye kuguha umugisha, nawe uzabone uko utanga amaturo yawe yishimwe, amaturo yawe kuri amahoro. Uwiteka, ndagushima kugira neza, ndagushima kuhambaye. Urakoze kudufitiye umugambi udasanzwe. Mwene Data Mwami, ugiye kumwagura ngo ugiye kumusigira umugisha. Ukuboko kwawe kugiye kumukoraho kugira ngo abashe kubona icyo azagutangira, abashe kubona icyo azafasha abantu wiremeye, abashe kubona uko azatera umurimo w'Imana inkunga. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu, amen. Ku cyumweru ukwezi kwa karindwi tariki ya kabiri bibiri makumyabiri na gatatu. Uyu ni umunsi w'ijana na mirongo inani n'itatu w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi makumyabiri n'umwe ngo igiterane cyacu Afurika haguruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa: icya mbere ni ukugisengera, icya kabiri kugitera inkunga, icy'Imana gushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu ni ukukibamo cyangwa gutumira abantu bakakizamo. Urakoze. Isezerano ry'umunsi: ibihanda byasigaye utatsinze ngiye kugusubiza inyuma ubisange aho byasigaye ubitsinde. Yoshua igice cya cumi na kimwe ku murongo wa cumi. Icyo gihe Yoshua asubira inyuma atsinda i Hasori, yicisha umwami wawe inkota, kuko mbere hose Hasori hari umurwa w'umwami ukomeye muri abo bami bose. Ese waba warateye imbere ukagera kure, ariko hakaba hari igihanda cyasigaye kiyumoye? Urugero: urakomeye, ufite posiyo mu kazi, ariko ubusinzi bwarakunaniye.
waba ufite akazi keza ariko urushako byaranze, waba warabyaye ariko ubukene burahari, birashoboka ko wageze imbere cyane Imana yakugejeje kure ariko akaba igihanda cyasigaye kikubujije amahoro kirakuzengereje, urakomera ugira umunezero ariko cya gihanda kikakubuza umunezero. Bibiliya ivuga ngo Yosuwa asubira inyuma atsindi Hasori, yica wa mwami amwicisha ikoti ikomeye. Nawe ni kumana igiye kugira ugiye gusubira inyuma gato hamwe nayo utsinde icyo gihanda kigituma unezererwa aho uri uyu munsi, kigituma wishimira Imana yagushyize uyu munsi. Reka dusenge. Mana nagushima ko iki gihanda cy'Hasori ugikuyeho ukicije igota mu izina rya Yesu. Uyu muri ukomeye ahantu hagoye mwene data mu buzima bwe urahatsinze, umuhaye gukomera no kugubwa neza mu izina rya Yesu. Amen. Amashimeshi. Kuwa mbere ukwezi kwa karindwi tariki ya gatatu 2023, uyu ni umunsi w'ijana na 84 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi 20 gusa ngo igiterane cyacu Afurika kuruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa. Icya mbere ni ukugisengera, icya kabiri kugitera inkunga, icy'Imana gushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu ni ukukibamo cyangwa ugatumira abantu bakakizamo aribo nshuti zawe, abavandimwe n'abandi bose uzi. Urakoze cyane. Isezerano ry'umunsi. Hari ubutumwa bwanditse ugiye kubona muri iyi minsi buzakunezeza cyane. Igitabo cya mbere cya Yohana igice cya mbere ku murongo wa 4. Ibyo nibyo tubandikiye kugira ngo umunezero wanyu ube mwinshi. Hari urwandiko uzabona rwaza rwanditswe ku rupapuro, hari ugushobora kuzabona kuri email, hari ugushobora kuri WhatsApp, hari ugushobora kuri Facebook, hari ugushobora ku mbuga zitandukanye ukunze gukoresha bandi bakakwandikira. Imana irakubwiye ngo hari ubutumwa ugiye kubona muri iyi minsi buzakunezeza cyane kandi buzaba bwanditswe. Ngibyo tubandikiye ngo nukugira ngo mugire umunezero mwinshi cyane. Habwa umunezero rero Imana ikunezeze. Ubwo butumwa uzabuhabwa byena n'inshuti yawe n'umuntu mutaherukanaga, cyangwa se n'ubutumwa bukubwira ko wabonye akazi, ko wabonye promotion, n'ubutumwa bukubwira ko imiryango yakingutse. Wewe komeza witegure, ubutumwa bugiye kuza kandi bwanditse. Uwiteka nagushima ko hari ubutumwa wandika ukabutwohereza uciye mu bantu kugira ngo twongere kunezerwa tuve mu gahinda twari tugize mu gihe. Ndagushimira kuri mwene data man ugiye kumwibuka nawe kwibuka ubuzima bwe biciye mu cyanditswe, biciye mu nzandiko. Urakoze data kumzumvisha mu izina ryawe Yesu. Amen. Kaze mu kwezi kwa karindwi tuzakubera ukwezi ko gushumbushwa ibyo wanyazwe n'umwanzi. Imana ikomeze yihutisha ishumbushanyo yawe, izana ishumbu y'ubuzima bwawe muri uku kwezi kugira ngo izaguhoze amarira yose warize. Amen. Kuwa gatandatu ukwezi kwa karindwi ni tariki ya mbere 2023. Uyu ni umunsi w'ijana na 82 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Hasigaye iminsi 22 ngo igiterane cyacu Afurika yaguruka gitangire. Ndagusaba ibintu bitatu byihutirwa. Icya mbere ni ukugisengera, icya kabiri witera inkunga, icyo Imana igushyira ku mutima cyose gutanga uzabikore, icya gatatu kukibamo cyangwa ugatumira abantu bazakizemo. Urakoze. Isezerano ry'umunsi. Uku kwezi kuzakubera ukwezi uzaboneramo ikiruhuko, umunezero n'igiterane kidasanzwe. Abalewi 23 ku murongo wa 24, bwira Abisirayeli uti mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa mbere hajye hababeraho umunsi wo kuruhuka, ube uwo kubibukisha, murangishe kuvuza amahembe, muteranemo guterana kwera. Mana ndagushima kugiye kuzana ibirori ku buzima bw'umwana wawe, ugiye kumuha ikiruhuko, ugiye kumuha umunezero ndetse n'igiterane kidasanzwe agiye kuzakibona muri uku kwezi kwa karindwi. Ndagushima ku Imana ituruhura, uri Imana itugirira neza, uri Imana igara umunezero wambuwe, uri Imana idukorera ibidasanzwe. Reka umunezero mwami w'umwana wawe uzagwire muri uku kwezi kwa karindwi, azagire mu giterane cyiza uhereye kuri tariki ya mbere. Ndasaba ngo kuzakubere ukwezi kudasanzwe. Urakoze ko nawe wari warategetse Abisirayeli ko muri uku kwezi bagomba kugira guterana kwera. Reka amahoro yawe n'ubuntu bwawe mwami bibane natwe twese, ni mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Kuwa gatatu ukwezi kwa gatandatu itariki ya 28
2023 uyu ni umunsi w'ijana na 79 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi ugiye kugendera muri izi ndangagaciro gukiranuka kubaha imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza igitabo cya mbere cya Timoteo ibice bitandatu ku murongo wa 11 ariko woweho muntu w'imana ujye uhunga ibyo ahubwo ukurikize gukiranuka kubaha imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza izi ntangagaciro kwa esheshatu imana igiye kugufasha kuzigenderamo ugiye kuba umuntu ukiranuka ugiye kuba umuntu wubaha imana ugiye kuba umuntu wizera ugiye kuba umuntu ufite urukundo ugiye kuba umuntu wihangana ugiye kuba umuntu w'umugwaneza izi ntangagaciro nta soko waziguramo nta hantu wazikura uretse gusa ububiko bwo mu ijuru n'uw'imana yishimiye kuziha kandi mu wo yishimiye kuziha nawe ubarimo hayesa amashyi menshi cyane n'impundu nyinshi mana ndagushima ko mwene data uyu munsi umuhinduriye amateka umuhinduriye umutima umuhinduriye indangagaciro agiye kugendera mu ndangagaciro zo gukiranuka kubaha imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza umureme y'amateka mashya n'abazamubona bose bikabatangaza kandi ugiye kumusaba mwami guhunga irari guhunga ibibi guhunga satani ahubwo agakurikiza gukiranuka kubaha no kwizera n'urukundo kwihangana n'ubugwaneza ndagushima data kubisoje ku buzima bwe n'umugambi wawuzuye kuri we abazamubona bose bazatangazwa n'ibyo mukoreye mu izina rya Yesu Amen.